Sancta Clara School ni ishuri rya Diyosezi ya Ruhengeri rifite icyicaro kuri Paruwasi ya Kampanga. Ni ishuri ryashinzwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu, ubu rikaba ryizihiza isabukuru y'imyaka icumi rimaze rirera Abanyarwanda. Intego yacu ni ubumenyi, ubuhanga n'umuco. Sancta Clara ni ishuri ryaragijwe Mutagatifu Clara rishingiye ku byiza byaranze uyu mutagatifu. Dufite icyiciro cy'incuke imyaka itatu, tukagira n'icyiciro cy'amashuri abanza. Abana barangiza umwaka wa gatandatu batsinda bose ijana ku ijana. Dutanga uburezi bufite ireme. Uyu munsi habaye graduation ya mbere ku bana barangije icyiciro cy'amashuri y'incuke cyangwa top class. Nimutugane, amafaranga y'ishuri ni make rwose. Thank you.
Gatari zibambura mu rukerera abantu twese tugakera imirimo yacu hirya no hino zibikira igitukukinije abantu bose bagaruka zikajishwa ku ruhimbi mu kiraro cyacu ndi rugaragara ku ruganda rwa Yeni kurusha n'isomero mu ishuri rya Santa Clara ndi umurwanyashyaka wa rukomeye abirwana n'abimanga barandirimba nitwa ndi rutibatinyira ubutwari izina ryanjye nitwa Mwari ya Serena umuheto udashyirwa isura imbere nawe ugize imana y'abagabo ntawe gikomereka nk'uku reka ndekera ingoma zisuke zisukirane ibihumbi agasiga turashaka amata akagendo kagace ngo kwe indamutsa umugendo nabanje kubasuhuza nitwa Isheja Kasispe ngiye kubagezaho umuvugo witwa mwarimu mwiza umuvugo mwarimu mwiza reka nkurate murezi mwiza ugira urukundo ugira umurava ntiyangana bikanshimisha wanyakire n'akana gatoya wanyiha songo menya ubwenge hose maze guca akenge iyo utangiye kutwigisha utwereka imfashanyigisho duteguriye tukumva twishimye maze isomo tukaryumva cyane iyo unaniwe n'umwicara niyo wicaye uruhuka rya jisho ryawe rirebareba ndambaye ukamucara mwarimu mwiza uzi ubwenge uraza ushakashaka ibyo uzatwigisha mu gihe cyo kuruhuka ubutegura komeza urambe urambure ubumenyi mwarimu mwiza reka mushimire ukora mwete ntiwiganda ishimwe ryawe n'ikamba uzaguhererwa n'iyaguhanze Thank you.
dushobora gutegura ibintu nk'abantu ariko imana ntibiba bishoboka rero dukwiye gushimirwa yo ituma dutandukana n'ibindi birenga biri hano ku isi tugashobora gutekereza tugashobora no kunoza ubwenge mu buryo bwo kwiga ubungubu turimo guhimbaza uyu munsi ndashimira imana